Papa, ndagukorera umuti, umva uyu munsi none urambuka. Bwenge, bite? Byiza. Amakuru se? Meza. None se uragendwa n'iki kunzi amasaha? Amakuru yawe ko mbona ungendereye amasahara? Teka rwose, ntabwo ari ukuvuga nabi, ayo mfite ameze nkawe se. None nka data rwasabahize twatarara. Wowe iki? Ngayawe se? None se byagenze bite? Eee, se mujya muvuga ngo ni yandi yabwenge? Ngwino ujya kwirebera, ngwino ujya kwirebera. Ujye kureba. Cyamaye nka kimwe nzareba niba. Njya kureba, none se njya kureba iki kandi ko utari kumbwira? Utari kumbwirira ahangaha. Mbwira nukuri ko Mana. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Njyewe ntukambaza ubusa pe, ubwo ngwino ujye kureba, tukukubwira aho ujye kureba, ubwo uri no kunindira bakajya ukajya kureba. Ariko rero Bwenge, ntabwo uba nkuye ahangaha. Ni ukuri kuri Mana kure hari umuntu wari uri kujya kungurira icupa akabyeri, none se ngende nakanyweye? Reka reka. Ubwo ni ruswa. Ah, reka reka. Aha, sinjye Ni ruswa. ruswa. Ni ukuri. Ni ruswa. Umva nyine. Umuco nyarwanda sinshobora noneho kurya ruswa kugira noneho nabyemera unatugenda ngaho tugenda noneho kugira ubyemere. Ni ruswa, niyo mpamvu wari uri kwivugira. Umva rero, uretse gukingura mbanze nkubwire, ngewe mfite uburambe mu kazi, urumva? Ikindi si ikirago cya mbere maze gukemura ikibazo. Ikibazo si icya mbere, si n'icya kabiri. Ngwino nkwereke ukuntu bakemura ikibazo ushaka. Ngaho ndebera, ndebera mute, ndebera, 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 ndebera. Iki se? Iki? Wise ni ibiki? Ariko muteka rero wagiye amarinete, ntabwo uri kubona ko yinyariye? Nyarira? Umuntu w'umugabo se ninyarira ko yaba ari icyohera? Kuri aho wumva. Toka. Satani ngo mu izina rya Yesu Kristo, hamwe ku musaraba wawe bababaye ku ngoma ya Ponsiyo Pilato. Umunsi umwe ugafuga hamwe ukamanuka ujya ikuzimu, ukaba wicaye iburyo bw'Imana Data ishobora byose. Iki ni icyohema ndoga akanyabugande. Yesu we, yinyariye! Yesu Kristo, umuntu w'umugabo arinyarira se ku manywa? Umutekano nawe arabonye arasara, arasara, yumva arasaze. Ntibibone gusa ngo yinyarira ku manywa, ni nijoro umva aranyara, yabuzwa n'iki? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Umuntu w'umugabo ureshya n'ikireshya n'umutumba kikifata kikinyarira, uzanyara nica mba ndoga akanyabugande n'iki manywa y'ihangu umuntu akinyarira? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Noneho papa wawe ashobora kuba yasinze, buriya ntiyasinzira. Umva, ntabwo yasinze. Noneho uzi iyo yasinze aranahituma. Ubwenge mwaragiye kumuhagisha, kumuvomesha uruhago cyangwa mukamuvomesha inkono y'amabyiko yuzuye ikarengera neza neza, n'igihe muzasanga yashwanyutse. Reka mwumve, uraza buriya ni muzimara, eh? Muzima nushaka. Mubyutse mbona se yarangiye we. Niko we. Ndebe, ndebera. Umuntu w'umugabo ku manywa y'ihangu rifata akanyara, ese kundi wanyaye? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Kanumba yananeye. Yanahiswe yaje. Umeri muteka agatutse kari kafashe ejo ako kari akazuba karariho, agatutse kari kafashe aho muri yanjye mwansuye agatutse kamfashe. Kari agatotsi gusa kagutwaye, umva kanagutaye hanze, kanakugaragaje. Ako ubwenge ubwesha ako guteka kwibata, ariko wa kabiri ujye kundeba ngo tujye mu nama babugerewe bayibitekerezo. Jana jana, nta bitekerezo by'abanyabanyasi cyo ukora ibitekerezo byo muri tuwarete byo wabonye. Umuntu wese rega nyine nababwira bakaza bubaka tuwarete nziza za vision, za zindi zigezweho, za tuwarete nyine ubona nawe ukavuga ati Ugize ngo iki? Vingt toilette na français rega amaze kukamenya, vingt bien toilette. Ariko nyine ntabwiye bakanubaka tuwarete nziza, ibyo iteka biri muri tuwarete byo humura bibura nabyo ibitekerezo nageraho. Ngo tuwarete, tuwarete se zo kumara koma nawe ugendana tuwarete ukaba wabyikoreyeho, wabyikoreyeho. Ugize ngo iki? Ubwo muganga akora mu nkono ishyushye atamutse. Reka bahaguruke n'ubundi twigire ku nteko. Agatutse cy'abantu cyangwa Mu gihe mu nteko, ariko ni inteko y'abinyari. Umuteka, mbwira neza, ni inteko y'abinyari. Nta muteko uzakibwira ubundi cyane cyane kivuga ibintu by'inteko kirabizi. Wowe uvuga ibintu by'inteko urabizi wowe? Ntabwo yabinyari ndoro yacu n'ubundi nayo muteko natariko n'ubundi twigire mu nteko noneho ibitekerezo humura. Ariko se nawe kagabo nkawe, kagabo k'imbwa, uzi ko nari nzi ko nyoboye abantu batameze nkawe quand même? Donc vraiment kwifata ku manywa nkawe, utekereza ukanyara ku manywa, ukinyarira, ubundi utekereza iki? Ye? Ariko mbona ni ukuri kw'Imana. It was at this moment he knew. Ubundi were nko kujya ku kagari bakagucanira, bakaguha. Utegeke kunyara bikamuvamo, byamuvamo da. Yewe data, ngo nanjye ndayoboye nzamagabo. Ha, habaye se urugabo. Yewe n'inyariye, yewe umuntu w'umugabo se Kagame. Ariko ntabwo ari ukwinyarira. Hafi. Ntabwo ari ukwinyarira, waba uri kunegana n'indyamye hanze, so usanze mu cyumba wabona ari akavura kaguye, urabizi tugenda kujya. Noneho icyo ni igikoma cyakumenetse. Ntabwo ari igikoma, ariko umutekano nahinde hano niba atari akavura usanga ari n'agasiga kacu hano kakanyari hanyuma n'umugabo kanjye ko kuri boga ufite ibituza bingana gutya, ubona wagira ni utagira ngo ni ibigega bibiri byakira 100 100. Ubwo urabona koko nta kanyariro, ariko nawe ujya ushyira mu nyurabwenge umuntu mwizera mu kagari kanyu, umuntu koko nyir'ikibanza. Ntabwo nabikora njyewe rwose. It was at this moment he knew. Nta kibazo ufite. Ikibazo kimwe se? Wagira afite groupe, umva, y'ibibazo. Iteka nakubeshya njyewe, no mu bwana bwanjye, no mu bukure, no mu bukururuka, no mu kuzazanura, no mu busaze. Njye nakubeshya cyangwa nta kibazo mfite, umwana w'umurera nta kibazo. Jamais la problème, tira problème n'est pas la problème. N'icyongereza ntakivuga, je n'ai pas problème. Wumva muri izo ndimi zose nakubwiye, zose nazikubwiye, n'icyongereza n'igiswahili nacyo ndakizi njyewe. Dar es Salaam matatizo ntabwo ari n'icyo rwose. Ibintu byose njyewe, indimi zose nazikubwira, ariko umenye yuko ntacyo guteka nakubesha, njyewe nta kibazo. Papa bwe, reka nkubwize ukuri pe. Sha, bakwita ngo papa bwenge. Sha, uri papa nkari. Papa nka rwose niryo rikubereye kabisa, kuko ntabwo uri papa bwenge pe. Ubu usebya abagabo, wowe uri papa mbwa pe. Umva, si mwasebya gusa, nanjye aransebya noneho mu bana twigana. Icecekesha ni uko utabizi. Ugize ngo Abona nsebya kansebya, ntabwo ari mwasebya gusa. Ntawe uzashyira mu bintu byose by'inyurabwenge nabwo, urumva, ugashyira mu bintu byose, ugashyiramo ubwenge, utekereje neza. Umuntu w'umugabo nanjye urabona nakinyarira koko? Yewe nkinyarira njyewe, umuntu ugura byeri, ntabwo njye nakinyarira. Bitinda gatoya wari gusanga byose yabikoze, yaninereye nka cyagihe, so byibuze. Ugize ngo Se wawe kakaba kancubuza umuntu anisengera ari umurokore, njyewe ninera ryari? Umva, winkanga we, wakinara utakinara nawe bireba, na mudugudu arahari, na mutekano arahari. It was at this moment Winkanga rero. Ntabwo umutekano, ntabwo rero watsinda. Ubu uri kumva amagambo y'ubu, ubu wateze amatwi iki? Bakwizera, bakwizera ibiki? Ha. Ugize ngo Bakwizera, bakwizera ibiki? Usigaye n'ubundi wizera. Rero uragira ngo ntabwo twabibonye, cyangwa urabona ndi igicucu ku buryo wayimenda injiji? Uretse mu kanya wazusura cyangwa waneye, reka turebe neza. Reka, reka. Ugize ngo Urabona atane, ariko menya yaso umuntu usura nk'agasamunyiga se. Ubu ni ubusutwa bw'umwana bwagushize. Hano hantu hari no kunuka, uriya niyo. Reka rwose nawe ntutangire kubirakara. Uba utekereje neza, nakinyara nka ninera nyobewe ahantu wese ziba? Reka wese wagira ngo ni gereza ye, kuki uzitinyira iki? Icyo kuza, ntabwo nari nzi ko muri uyu mudugudu wanjye mfite umuturage umeze utya w'injiji. Buriya ibintu biba ntekereza bikanje ubundi uba mu mudugudu wanjye, siko byo nabyo ntabyo nari nzi pe. Teka, umva, ndi wowe Ugize wowe ngo- nakuba naramwirukanye mu mudugudu wanjye, kuko yakigisha n'abandi. Mu kanya Kazungu yaramwigishije tu arabicikaho, nayiruka arabimwigisha abicikaho. Umva, ni Ugize ngo- abantu benshi cyane sha, sinashobora no kubavuga. Cyokora njye nabitekereje rwose, ndareba ukuntu nasanze mufite ikibazo gikomeye. Icyo humura twakibonye gikomeye nka ferabeto. Ugize ngo Umutekano rwose, nawe urukumbiye umwana. Umwana yakurindagije kugira ikigoryi. Ikigoryi ni wowe wambesire we, urahindura igicurcura. Umva, ahubwo reka nyitanya mu mudugudu. Ugize ngo Duhite tugukorera raporo none turebe ko utari uvuye muri iyi karitsiye. Wowe muri uyu mudugudu uri umunyaziya, reka reka, umunyi, reka reka, bose tugomba kubirukana muri uyu mudugudu. Reka nanigende noneho bwenge iyo ndaje muri raporo y'abanyamwanda, ntabwo tuyishaka. Sha, nta kibazo, mwaba mukoze, kuko n'agahinda nari mfite. Umva, umva we, kaba kagiye. Nzakomeza nyine nuko muba mwaneranyije rwose. Bwenge ni ukuri kw'Imana. Ugize ngo Ibintu aho ngo ni inyari. Umva, urumva zina ari inka, urumva ngewe zino zinuka. Mbabara natirukira, mbabara natirukira kandi natariye. Kureka Imana bambeshe, ahubwo bavuga ngo ni inyari. Ese ubu wagira ngo ni amazi ubwo nyine ni imvura. Ugize ngo Tekano, reba ukuntu baragiye natsebye mu bagabo bandi bose, kandi ntabwo ni inyare rwose, ndikumva yari amazi. Papa, uzi amazi y'abasoda? Ayo ni amazi ya Bwenge we. Ubwo reka njya kukugurira po. Muraho, nitwa Elisa Ineza Kevin, mukaba muzi ku izina rya Bwenge. Ibintu dukina ni comedy kugira ngo tubakorere munsi mwishime. Abana, si byiza gusubizanya n'ababyeyi banyu nabi. Babyeyi namwe, si byiza kubwira abana banyu amagambo akomeretse. Reka na Yesu yarabivuze ati: "Nimureke abana bato bansange, ntimubabuze, kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo." Akandi kantu, ndabakunda. Simugenda mudakaze subscribe kuri Bwenge Nasi, muyikande hano. Bye bye. Yababwiye byose, bababwiye bye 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 bye. Bye.